Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Nyambo Jessica na Titi Brown bongeye gutama abakunzi babo udufoto bari mu rukundo, bambaye neza bajyanishije, ubona ko buri wese ari kwita ku wundi. Nibyo bajya bavuga ngo ese besto wawe akwitaho? Nyambo na Titi Brown bakomeje kuvugwa mu rukundo mu bihe bigiye bitandukanye, ari nako abafana babo bibaza koko nimba ari ababesto koko cyangwa ari boyfriend na girlfriend. Uko bwije uko bukeye bagenda bashyira hanze amafoto yabo bagiye gutembera mu duce tugiye dutandukanye, dore ko iyo umwe agiye adasiga undi. Nyambo Jessica na Titi Brown bakomeje gusangiza amafoto yabo abakunzi babo babakurikirana ku mbuga zigiye zitandukanye, cyane cyane urubuga rwa Instagram. Iyo basohokeye mu duce runaka ntibibagirwa n'ifoto, dore ko nta foto ngo nta cyabaye. Niyo couple mu Rwanda ikomeje kuvugwa cyane ndetse igakomeza no kugaragara ku mbuga nkoranyambaga. Bamwe barabyemeza abandi bakabihakana, bavuga ko bakundana by'ukuri kandi ko uru rukundo atari urw'aba best friend, ahubwo ari boyfriend na girlfriend. Byagiye bivugwa kenshi ko Titi Brown akundana na Nyambo, ariko bo ubwabo bakabihakana bakavuga ko ari best friend. Ngibyo rero ibya Titi Brown na Nyambo bakomeje gusangiza amafoto yabo ababakurikirana ku mbuga nkoranyambaga. Mwakoze kubana natwe. Kora subscribe ku Isano TV Show, tujye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Tubonane mu biganiro bitaha. Ciao ciao.